Murcia Bene. Stanza Mori da Nyeka Nyeka. Amavubi yongera gushimisha abanyarwanda ku munota wa 70 w'umukino. Combination nziza cyane hariya. Ya Imani Shime Manuel Magwende. Atereka mu gitego cyiza cyane hariya. Shutino sa. Atasiyo hariya reka turebe Jihadi. Ho ho. Penalty. Murabasa is Jidro mupira agiye gutera mukorera penalty aria iminota ibiri gusa ibitego bigiye kuba bibiri urwandi penalty bagomba kwitsinda byanga bikunda amateka agomba guhinduka kuri stade anga Benin gatsindwa byanga bikunda Jidro agiye gutera umupira bashyira ikirenge kubitana n'umuntu aria ni penalty igomba no guterwa n'ubundi na captain Bizimana Jant Jidro afata icyemezo nk'umuntu w'umugabo kabisa aravuga ati penalty ngomba kwitera nka captain akina mu gihugu cya Ukraine aravuga ati penalty ngomba kwitera umuzamu yari yagiye ari kubona ko Amavubi byanga bikunda stade yose yahagurutse Frank Constant Spitzer arabizi neza ko birashoboka imibare yayikunda none uko bishoboka ko Bene kwitsinda ugatsinda Libya wajya mu gihugu cya Nigeria ubizi neza ko ugomba gushaka byibuze na ziri positive reka turebe ahangaha ko umuzama za mu kibuga akajya mu izamu ahanganye n'uwitwa Bizimana Jadre Jidro umusore y'urubavu wariya ugomba kuza guhagurutsa stade nanone byaba ari comeback nziza ku Rwanda byaba ari byiza mu byukuri ubona ko Jidro ahanganye na uwitwa Danjinu reka turabe Jidro kagomba gutereka mu penalty kuna cyo mirongo irindwi na gatatu Jadre na Danjinu rinde kombo nari abashwana ariko ubona ko Ramprasoma yuwitwa Ruboneka Bosco igiza kamaro ruhande rw'iburyo mu byukuri wabanaga ko hari umwanya yo baza kurubyaza umusaruro banabikoze rero bisa bitanga umusaruro igitego cya Shutino ndetse na Captain Jadre reka turebe ko aza gutereka iki gitego kikaba icya kabiri kuri ngo ikipe y'igihugu Rwanda Bona bakini b'ikipe ya Benin hariya barimo baragenda bashonda shona na gatoya batinza tinza ko Jihadi yatera penalty kugira ngo barebe niba yahindura ibitekerezo umusifuzi Ando Fetra manda amubwira ati itonde utegereze ifirimbi Ando Fetra bende amaye uburenganzira reka turebe Bizimana Jihadi Jidro Jidro, El Capitano, Terry Arida, Mbogo Ego Ikosara, Mbogo Maina, Afati Chemeza Kuri Penalty, Akurumu Pira Muri, Petoleza Muri Angle Eko, Umuza Musuke Marisera Rira Mbogo Kujiro Miranga, Abafumi Mimiri, Benini Chime, What a game, what a hype, Imane Iri Gwandi, Yere Kaneko, Nube Iri Wanda Riko, Umbe Mugoroma, Ije Kuro Rani Chigari Muri Gwanda, Oh, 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 Amafumi. Besabye minota 74 y'umukino. Ishira 75 kugira ngo Rwanda yobore umukino. Jidro ari akuri umupira ashira kuri premier poto ndetse umuzamu Danjinu ari yambura ari kumupira nebasha kukoraho. Igitego cya kabiri cy'u Rwanda. Bizimana Jihadi ukina muri Climax mu gihugu cya Ukraine imyaka 27. Yongera guhagurutsa na none Stade Amahoro. Umurindi w'abafana. Ibyishimo. Bisigaje minota 15 kugira ngo babashe kubigumana. Na kindi bisaba umutoza Frank Torsten Spetra nukuza kujera ino minota 15 bakareba ko bagumana mu by'ukuri iyi nsinzi dore ku Rwanda kano kanya kuri live standing rusa ruzamuka
rugeze ku manota atanu ikipe ya Benin ifite amanota atandatu wow iyi match ubona ko mu byukuri hano mu rugo Libya yatsindwa Benin hano yatsindwa urwanda rugashaka resultat tri positive mu gihugu cya Nigeria biracyashoboka ko urwanda rwajya mu mikino y'igikombe cy'Afrika nyuma y'imyaka 20 rwamutse rukomeje kwitwara neza gutya mu byukuri ubona ko stadio cyagurutse noneho umurindi w'abafana turi kumva noneho uburyo stade mu byukuri ivibinga uburyo abafana barimo barashyigikira mu byukuri abasore bakomeze uyu murindi abanyarwanda aho bari bakumbuye itsinzi urwanda rwatsinze South Africa bati nabwo tubyumva ariko birashoboka ko na Benin yatsindwaho ngaha mu byukuri ikaba yakomeza kwirukanka inyuma y'itike y'igikombe cy'Afrika birashoboka ko n'ibitego byakiyongera atake rapide ekipe y'urwanda Ruboneka Bosco ariko umupira cha umukuru Sesi Octave d'Almeida. Kipe y'igurwa ndubona ko yari yazamuye ritime mu minota nk'icumi. Ritime pesi bari barabonaga ko ari pesi yerekana ko afite inyota y'igitego. Bisaba rero umutoza kugira ngo ino minota ya nyuma. Ikipe ya Benin ubonaga ko ari yiryamiye. Isa n'uyu amaze kubara amanota yayo. Bisaba umutoza Frank Spitira kumana jinganeza ino minota atasio ya randabona witu wa shuti no sawa batero ya batereka hasa riko musibuza rongi lati mubanze mngito ndano na agusha mirana mupira no goro hirane chane lero nguko na ozembi kubgira mutala mini sana uro manako ya jeze ya maze kwa ajera irishe marishari mwuzangano ya Amavubi na wako mamashamu kati basore mukomere zao ni manu rugwanda imi ni mjishimo orifiye Amavubi ya meze neza na mwenye rugwanda umu tishimi orifiye nungo ama anurimge wa uwanda wa nyuzaba kapika ngo kwa ya Amavubi ya peji kwa meze kose mumvura kuzuba haterera manuka harimo dodani harambuye abanyarwanda twese tugomba kuba kumwe kuba inyuma y'Amavubi to tugomba kubana n'ikipe y'igihugu ko n'ikipe y'igihugu Rwanda ni drapo ry'u Rwanda turi abanyarwanda hari imidirimbo y'igihugu twese to tugomba kubana n'ikipe y'igihugu Rwanda bamwe bavuga ngo ni ya ngo ni Amavubi yanyu ya Amavubi ya Amavubi tugomba kwishyikira twese niyonka cyane nkuko nabikubwira gashuti no samukanya kuza control kuri Patrine ndetse yoriyanta umupira ashaka kugira ngo ahindukire asa nkaho abayemo contact akora ikosa ubona ko anabayemo nakantu ko gusa nkaho bamugundagurana akaba rero asohotse ariko nkuko nabikubwiraga Shutino sa nyine yabonye igitego Rwanda rugomba kugira resilita Shutino sa takibonye biragoye Shutino sa kuri South Africa arakibona nyine Gilbert agashaka icya kabiri kikaboneka Gilbert bakagishaka George akakibona ariko ukabona ko aragishakisha na Gilbert urabona ko inosa nawe yabigizemo uruhare kuri uyu mukino urabonye igitego urabona ko ni byiza bikomeza gutya minota 78 ntabwo mu byukuri mukino wari wajya navuga ntabwo wari warangira ntabwo wari wajya mu ntoki z'u Rwanda 100% ariko muri minota 12 isigaye Frank Thorsten agomba kumanajinga iminota agacyura insinzi byanga bikunda yaba ari insinzi ikomeye cyane ku Rwanda imikino umunani u Rwanda rumaze gukina na Benin yatsinze itanu u Rwanda rutsinda umwe birumvikana ko ntabwo u Rwanda rutsinda Benin cyane ariko insinzi yaba ari insinzi iremere cyane ku Rwanda kuko rwahita rugeza amanota atanu biraba bigishoboka ko Benin yazajya gusura Nigeria bikaba yazakira Nigeria bikaba wenda habamo reka zereko Nigeria zabaranyono ya mibare ya Yohani Losha umupira ataho kuri yo ruboneka Bosco naje kumudepasa ariko Yohani Losha tegira inama yo gukora ku mupira n'ubundi yawucometse ko bari gafite na Terra Centre arazamuka mu meti jana ko pia neo kiri ringaneza Shutino sara zamuka akoza ku mutu urarenga Shutino sa unobusi wabaye undi Shutino sa werekanye ko ari wa Shutino sa wo muri za season ebyiri yigeze gutsinda ibitego ayo busatizi bw'ikipe ya Pierre ba prosobero y'ikipe ya Benin akabaje kwinjiramo ari umusore witwa Steve Warren Tiana Traore akaba ari winjiye mu kibuga bo rero umusore Tiana Steven Warren Traore winjiye mu kibuga
ruboneka Bosco ikosa ari yabayemo obusirikisi ya mukore ikosa nibyo yamwimye inzira hariya wakoze ikosa wemye umukinyi inzira yo kugira ngo anyureho kipe gihugurwa ubona ko kipe gihugurwa ndigomba gushaka none uburyo mu minota 10 bashaka bagomba kugarira na kindi bagomba gukora barataka ariko bagomba kugwana no kuri iki gitego kikinyuranyo bafite toza raka bagiye gushyiramo rubanga ka Steve Mukanya toza Flaktor Stanspitra mugiye ruboneka Bosco kiryamye hasi bakita